makuru n'ibitangazamakuru none ariko turushaho kuyasesengura. Se abantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango. N'u Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yahise yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa. Kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi icyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life, icyizere cy'ubuzima. Yes, ikaze nanone mu kiganiro isesenguramakuru cyo kuri uyu wa munani, ukwezi kwa munani 2024. Krema, wiriwe neza? Mwiriwe neza, na mahoro Rashid. Turashima Rugera. Ya mibare wavugaga ejo umunani umunani noneho yagezweho. Ari kuwa kane. Yes, tuje rero mu kiganiro isesenguramakuru, tugiye kuganira kuri Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa, nawe wagiye kuganira na Perezida wa Angola Lourenco ku bibazo biri mu burasirazuba bwa Congo. Bagiye guhura nyuma y'igihe gito hemejwe agahenge. Ese ni iki kibihatse? Turava aho ngaho tugaruke muri Congo. Kandi Amerika yemereye akayabo k'amadolari menshi cyane igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo cyo gufasha abakuwe mu byabo n'intambara. Yego. Gusa muri Congo amakuru si meza, kuko hari amabandi yagiye mu ngo z'abaturage yibamo akayabo k'amafaranga. Tuza kureba umubare wayo n'amafaranga menshi cyane. Tukiri ku bijyanye n'intambara rero, inama nkuru ya Kiliziya Gatolika, abasenyeri, abapisikopi, abakaridinari bose bateranye bati u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mutubabarire rwose, mwubahirize ibyo mwasinye agahenge kubahirizwe, ni kabe nka kamwe ka Amerika mutubahirije. Turava muri Kongo tujye muri Uganda. Muri Uganda hari urubyiruko ruri kwandikira ruri gusaba Museveni n'umutakambira ruti reka ibintu byo kwikubira ubutegetsi. Wowe fata Muhozi umwirukane mu gisirikare cyangwa umusezerere mu buryo bwemewe aza kuri politiki muhangane 2026. Naho ibyo byo kuza kumugira umusirikare turabona ruko tujijisha ati mureke aze muhangane mu matora. Ati raho kumugira umusirikare biri gutuma adakora politike nk'uko abishaka. Muri Kenya ho Amerika iti William Ruto ati ibintu wakoze ku bantu bakwigaragambiriza, ku bantu bigaragambyaga ngaho muri Kenya byangije uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Ati rero ibi ngibi biraduhangayikishije nka Leta Zunze Ubumwe. Ibi byavuzwe nande? Turaza kumureba mu nkuru irambuye. Turajya nyarukira muri Espagne. Muri Espagne bashyizeho ibihe bidasanzwe, umukwabu kafiyu guma mu rugo. Kubera murabizi muri za 2017 hari umugabo wari washishikaye yasaze yasizoye ati dushaka ubwigenge bw'intara ya Catalonia. Uyu mugabo mushyiramo impapuro zo kumuta muri yombi, arahunga ahungira mu Bubiligi, yagarutse mu gihugu nta muntu ubizi, agiye kugaragara agaragara ku nteko ishinga amategeko ari kuvuga ati umushinga ariko uracyahari tugomba kwigenga. Mu gihe polisi igiye kumufata iramubura, ubu rero yabwiye abantu ati mugume mu nzu tumushake twitonze tumuhige nk'abahigisha uruhindu. Muri Amerika rero witwa Biden nawe ati ibyabaye nabona bitararangira, ati uwitwa Trump natsindwa amatora ndabona n'umuntu atazemera. Demokarasi ya Amerika rero nayo ishobora kuba iri mu kaga. Mu gihe mu Burusiya naho hashyizweho ibihe bidasanzwe nyuma y'uko Ukraine nayo yijajaye itari ku bundi, Abarusiya baratwataka twebwe nta maguru tugira, nta mbunda tugira, ati natwe reka tubatake. Baba batatse rero bicamo abantu ku butaka. Umuyobozi rero w'intara imwe bateye ati mwa bantu mwe, ati ibintu ntabwo byoroshye, ati ibintu byo kwishyira hamwe mugakora inama, ibintu byo kujya mu nzu mutinze mubiveho, ati kuko abanya Ukraine natwe batumiriye inama. Turasumbirijwe. Aya rero namwe mu makuru tugiye kugarukaho kimwe n'andi menshi. Gusa mbere yuko tuyagarukaho reka tubanze muri Korea Automobile Technology, bababwire amakuru meza babafitiye.
Ni igikondo abatahazi kwa Elia duhora tubakangurira yuko uri umuntu wese ufite imodoka ubundi yajya kuyikoresha ku kibazo yafite icyo ari cyo cyose ndetse n'ukeneye ubujyanama kugira ngo imodoka y'igihora ari nzima yujuje ibisabwa yajyana rero igikondo kwa Elia akayikoraho rikaka. Kuri ubu ngubu rero Elia arakubwira uburyo ushobora gukoresha amavuta y'ubwoko bwose ku modoka yawe. Ya na amavuta hari abantu abamotari abafite imodoka bakoresha dukunda kubigarukaho cyane bakoresha amavuta kuko ariyo yamamajwe cyane cyangwa ari ku isoko cyangwa ari yagura makeya ariko biriya bigira ingaruka ku modoka yawe yaba kuri moteri no kuzindi spare parts z'imodoka. Ikiza rero wajya ugenda ku bantu bemenyereye bafite n'amavuta menshi byanditseho bakakwereka amavuta aya. Ubwo rero nta handi nyamuneka gerayo kwa Elia abigufashemo. Ubuse nitwamuha n'umwanya ahubwo akabanza akanabasobanurira neza. Akabanza asobanurira iby'amavuta ubundi tugaruke mu kanya. Ubu tekinoloji y'isa higeze ibintu bijyanye na maintenance ni ibintu tugomba kwitaho cyane ndetse tukabiha n'umwanya. Nk'ubu muri iki gihe tugezemo hari imodoka z'ama hybrid, imodoka z'ama GDI, imodoka z'ama CRDI ariko ziri nouveau modeli. Ibyo rero ntago bigarukira gusa kubona imodoka ni GDI ni CRDI ni common rail direct injection bigiye bisobanuye systeme y'imodoka uko yubatse uko ikora uburyo ki ifunctionamo ndetse n'uburyo igomba kuba yakorerwa maintenance. Niyo mpamvu nka mubona dufite aya mavuta na amavuta bitamo rugene cyangwa ni new generation abasha gukoreshwa cyane kuri izo modoka zigezweho nk'iza ma hybrid ndetse n'izo za ma GDI. Ama GDI ni na magazora y'ine direct injection ni system nshya rero ku isi ni technology nshya iriho ntago uburyo maintainingwamo ntago amavuta yagenewe iyo moteri ari kimwe n'andi mavuta asanzwe. Niyo mpamvu mubona hatuba dukoresha ubu bwoko bwa ya mavuta cyane ku bantu bafite imodoka nshya zigisohoka cyangwa imodoka zifite irikoranabuhanga rigezweho bityo natwe tuba tugomba gushaka amavuta ajyanye na ya technology cyashya iri ku isoko. Niyo mpamvu mubona ko tuba twarazanya amavuta ya marugene tukayakoresha kuko niyo ashobokanye n'iriya tekinoloji ya GDI, iriya tekinoloji ya CRDI ndetse n'ama common rail direction ariko ari nouveau modeli mu buryo kugira ngo tubashe kumaintaininga neza izi modoka zigezweho. Nkuko aya nayo muyabona murabona na amavuta ya Hyundai, uruganda rwa Hyundai narwo ni uruganda rumaje gutera imbere mu gukora ibinyabiziga bijyanye n'igihe ndetse bo mu rwego rwo kugira ngo ibinyabiziga byabo bikomeze kurushaho gutanga umusaruro uhoraho bo bakora amavuta ajyanye na za moteri zabo nabo. Niyo mpamvu mubona aya nayo tuba tuyafite kugira ngo tubashe kumaintaininga izi modoka z'ama Hyundai zigezweho ziri gusohoka ubu kuko nazo iyo zitabonye lubricant imeze neza ijyanye na moteri ijyanye n'ubushobozi bwa moteri ijyanye n'ikoranabuhanga moteri ikoranywe iriya modoka ibishobora kwangirika vuba iyo imaintainedwe nabi. Niyo mpamvu rero mubona tugerageza kugira amavuta agiye atandukanye ajyanye na tekinoloji automobile iri advance iteye imbere tukifashisha aya mavuta ya new generation ya long life kugira ngo tubashe kumaintaininga ibi binyabiziga biri kwinjira ku isoko ry'u Rwanda muri iyi minsi. Ibi rero bituma twibanda cyane ku kijyanye na maintenance yaba cooling system yaba system za exhaust y'imodoka tukagenda dukoresha produits zigiye zitandukanye kugira ngo ibinyabiziga bibashe kurushaho kuramba ndetse no kunogera ba nyirabyo. Urumva rero uko abisobanura ariko nawe ushobora kuvuga uti noneho ibyo avuga ndumva ari ingirakamaro ukaba wakwifuza kumuhamagara kugira ngo nawe ujyeyo agufashe ibintu birusheho kugenda neza cyane. Ushobora kumuhamagara rero kuri 0786206054. Uwo ni injiniyeri Elia atanga ubufasha bwose ku bijyanye n'imodoka n'ubujyanama cyane ariko izi modoka zigezweho zikoranye ikoranabuhanga habiza amashanyarazi hybrid n'imodoka zikoresha ibikomoka kuri peteroli. Yego Ramaphosa kuri uyu wa kane Ramaphosa kuri uyu wa kane ni perezida wa Afurika y'epfo i Rwanda muri Angola. Nyuma yaho atowe ejo bundi rwose murabizi mu matora atari yoroshye atangiye noneho na diplomasi mpuzamahanga akoresheje imbaraga zidasanzwe ni muri Angola kubonana na perezida Lorenzo. Aba rero bavuga ko ari nabo ba perezida bakuru b'ibihugu bakomeye hariya mu karere ka Afurika y'amajyepfo SADC kuko
igihugu cya South Africa cyo nicyo gihugu cya ubukungu gikomeye cyane muri kara karere ndetse no muri Afrika muri rusange nyuma ya Nigeria kikaba ariko ni igihugu gifite ijambo muri Congo kuko ari cyo gifite abasirikare benshi 2900 mu mutwe wa SAMIDRC na Rurenzo nawe akaba ari umuhuza hagati y'u Rwanda na Congo muri ibyo bibazo mu gihe rero abo babiri baba bahuye ntago babura kuganira kuri ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Congo bakaganira ariko bikaba bije nyuma navuga ko wenda urugendo wenda rushobora kuba ari urugendo rusanzwe kuko nubundi hari hari inama ya SADC yagombaga kuba ireba ku bintu by'ishoramari n'iki yego ariko ibi byo kuba baganira no kubaza by'umutekano muri kara karere byo navuga ko ari ibintu bitunguranye byaba hanini bije nyuma ya kara gahenge kashyizweho muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo kaya busabwe mu kwezi gushize ariko ntabwo kawubahirijwe kugeza uyu munsi 100% kuko hari aho imirwano yakomeje ariko umuntu ashobora kwibaza uko Ramaphosa yari ameze mbere ari n'uruzinduko yagiriye mu Rwanda nibyo yaje gutangaza nyuma yo kuganira n'u Rwanda no kuba aragiye guhura na mugenzi we wa Angola banahuriye no muri Afrika y'Amajyepfo ndetse asanzwe ari umuhuza w'u Rwanda Rashid umuntu ashobora guhuza ibyo bintu urebye n'abakuru b'ibihugu ya u Rwanda na Congo bamaze iminsi bavuganye na Rurenzo kuri telefone uruzinduko umuntu yavuga ko yarwitegamye iki kidasanzwe ibyo bagiye kuganira ni byakagahenge kuko ubundi ntambara biragaragara kugenda ifata isubira inyuma igenda ifata indi sura navuga ko hanini ahubwo bisa nibijya guhagarara kwaje nubwo twavugaga ko ahantu M23 maze gufata ni hanini wareba politike y'ise kuntu ihagaze ishobora kuba yahaguma kwataka handi bikagorana mu gihe bashyizeho agahenge kakemerwa kandi kagakemerezwa muri Rwanda na Kongo kakemera kakaba ari agahenge bavuga ko na Kongo nayo idashobora kwataka ariko nanone wareba uburyo uburyo akanama gashinzwe umutekano k'umuryango w'abibumbye ku isi kemereye SADC kemereye Monisco kuba kuba yafatanya na SADC mu kurwanya 2023 ukabona ko nayo ari ikindi kintu kijemo gishya ushobora gutekereza ko gishobora kuba ya deranja akagahenge noneho kuba rero aba bagiye guhura umuntu ntabwo yabyirengagiza ko ibyo bigiye kuganira aba rero bakaba banagiye guhura hari raporo z'abashinzwe ubutasi bwa gisirikare n'ubwa gisivile mu Rwanda na Congo bamaze guhura bahuye ku munsi wejo ibyo baganiraga nta bindi bwari gushyira hamwe mu buryo bwo kurwanya umutwe wa FDLR ibi rero umuntu yavuga ko ari byo wenda bari buze kuganirwaho bari buze kuganiraho cyane kandi ku buryo ikibazo muzi hari ya 23 ivuga wa mbere ni FDLR rero yaba itsinzwe ivuyeho impamvu imwe mu zitumirwana yabivuyeho mu gihe rero abangaba bahuye bakemeza koko uwo mugambi bakabushyira hamwe kuko niba mu niba SADC rwanda niba SADC rwanda mu bantu bavuga bayifasha harimo Wazalendo Wazalendo Rwanda rukavuga ko igizwe hanini na 23 icyo kintu Wazalendo igizwe na 23 Wazalendo igizwe na FDLR icyo kintu rero kuba gihari bagiye gusenya Wazalendo ari bamwe mu bafatanye bikorwa ba SADC SADC hariya umuntu ufite ijambo rinini akaba ari Ramaphosa aba rero baba bagomba kubiganiraho uwo mugambi bakabushyira mu bikorwa na ubangamiro bivuze ngo ibiganiro nanone bishobora kuza bishyigikira nanone ibimaze iminsi biganirirwa hariya n'ubundi murangora ikibazo twabonye mu magambo ya Tshisekedi we n'urundi rwego we ntabwo yemera kuganira na 23 ntabwo yemera kuyagahenge avuga ko n'ubundi umuti we ari intambara kandi akavuga ko atazigira na rimwe yicarana na 23 ngo bagirane ibiganiro ibiganiro akeneye ni iby'umukuru w'igihugu w'u Rwanda ntawo nabwo ntabwo ari ibiganiro n'ukumusobanurira negotiation n'ukumubaza n'ukumubaza impamvu y'intambara mu burasirazuba bwa Congo niko Tshisekedi abivuga urumva rero haracyarimo ikintu umuntu yakwita nk'amadidane kuri abo bakuru b'ibihugu bombi nibo bagiye niba Lorenzo amakuru afite menshi ayo yahawe na baminisitiri b'ubanyi n'amahanga ayo yahawe na bashinzwe iperereza ubutasi ayo yaganiriye na perezida Tshisekedi ku giti cye kuri telefone ayo yaganiriye na perezida Kagame ku giti cye kuri telefone bagiye kwicara bakayasasanura we na Ramaphosa bakareba icyo bakora ariko nanone ntiwibagirwe inyungu zaba ziri hagati ya Congo na Afrika y'Epfo ndetse na Angola ariko nanone tukibuka ko umudepite
itsinda ry'abadepite bashinzwe bya gisirikare mu nteko ishinga amategeko ya Afrika y'Epfo baherutse gusaba guverinoma kuba bahagarika ibikorwa bafite muri mu burasirazuba bwa Kongo muri Samidiarasi kuko ngo nta bushobozi bafite byo kubishyigikira. Urumva rero harimo utuntu twinshi tw'amacenga abahombe bashobora gusobanuka neza. Ubwo rero niba Ramaphosa ashobora kuba yakwemeza Lorenzo ati ubundi nta mpamvu nta kintu n'umundi turwanira ikibazo reka kirangire muri ubwo buryo bw'amahenge mwahisemo bwo kurangiza FDLR dukureye ingabo zacu turebe ko M23 nayo yisubiraho natwe dukureye ingabo zacu kuko Afrika y'Epfo imaze gutakaza ingabo nyinshi zibarwa na ifite nyinshi ariko na nyinshi zapfuye zibarwa zimaze kugera mu icumi yego zibarwa zimaze kugera mu icumi nawe akaba yabitekereza bakavuga ati rero niba ubwo buryo bubona bwatanga igisubizo mureke tubirangize cyangwa bati mureke noneho dukora intambara imwe bita mu Nyarwanda yise simusiga ariko na mbere zino ngabo ruko zigena n'ubundi urabizi kutavuga rimwe n'ubutegetsi bwa Afrika y'Epfo Julius Malema yari yavuze ko ingabo z'ubundi zidafite ubushobozi kuko nta myitozo zaherukaga aho yagereranyije ko zitanarinda n'umurima w'amashu burabyo ni bisanzwe kuba abantu batavuga rimwe n'ubutegetsi kuri politiki ubundi abatavuga rimwe n'ubutegetsi muri bira bihugu ikintu cyose leta ikoze bajya kontre bura no gutera imiti ya malaria sumuvuga bamwe bavuga ati yo miti ntabwo ikunda mu nzu kugira ibintu byose urwa ngo utavuga rimwe n'ubutegetsi buri kintu cyose ubutegetsi bugiye gukora abagomba kukirwanya nta kintu byafasha se kuba igisirikare wenda cyajya gutabaraho rukomeye ariko cyari gisanzwe wenda cyitabira ibikorwa by'intambara wavuga ko cyari cyiteguye ugereranyije no kuba cyari igisirikare cyisanzwe gutyo n'ese muri igisirikare cya Afrika y'Epfo cyakomera gute ubundi abantu baba bakwiye kumenya igisirikare gikomera kuri intambara kirwana yego nibyo navuga n'ese igisirikare Afrika y'Epfo se ruko muzi intambara ntazo n'ubundi n'ukujya kugarura amahoro buri abantu igisirikare cy'urwanda ni igisirikare kirwana intambara niyo mpamvu wore na Mozambique kikarwana Centrafrica kikarwana Sudani ni igisirikare ubona abantu bahora bari active yego bahora no mutumwa bw'amahoro kandi rimwe na rimwe aho rukomeye bagahora baniteguye hirya nyine kwa kisekedi urumva niba ariko ibisirikare by'abarabu ibisirikare by'iki hari ibisirikare ubona ko ibihugu biri muri meze nkaho biri muri paradizo nta bintu byo ku gisirikare ushobora kujyamo karenda utayarenga ahantu bagiye kubungabunga amahoro nyine ukumva ni ukubungabunga ntabwo bataka ntibatakwa ni uguhagarara gusa kwicara bakora amapatrol bagira ngo turumva rero biba bigoye ku gisirikare gikomera ubwo rero aya niyo makuru y'uyu munsi wenda bavuga ko agezweho mu birebana n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ngira ngo iyi nkuru twayijyana na niyi ivuga ko abakuru b'idini muri Kongo yego ni nama yitwa Senko yego ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo magambo arambuye yitwa magambo arambuye ikaba yitwa Conference Episcopale Nationale du Congo Conference Episcopale Nationale du Congo Senko abangaba rero babwiye leta ya Tshisekedi na leta ya Kigali bati mutubabarire aka gahenge k'i Rwanda ntikabe nka kamwe ka Amerika yego kubahirizwe ati kuko akangaka gafite akamaro gakomeye cyane karatuma abantu basubira mu byabo yego n'urusaku rw'amasasu rube ruhagaza abantu bagire agahenge abantu bakamenya yuko Kiliziya Gatolika by'umwereko nari no huriro muri rusange rifite ijambo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko wavuga ko wenda kuri ingoma ya Tshisekedi ntabwo bagifite imbaraga nk'uko byari bimeze ku bwa Kabila ntabwo bakwigira baribura abakatolika muri Kongo nisuko babona bafite abantu benshi bafite sosiyete sivile ifite abantu benshi yego mu itangazo rero abo bantu basohoye bagize bati iyi nama irahamagarira ubufatanye hagati y'abafatanyabikorwa b'imbere mu gihugu muri Kongo bo mu karere na mpuzamahanga bo gushyira mu bikorwa aka gahenge kemejwe bikaba byatanga amahoro arambye bakanafasha abaturage bavuye mu byabo kubera amakimbirane kuba basubira mu byabo ibyo gusubira mu byabo urumva birumvikana ko twabonye yuko hari n'ibihumbi batangiye kugaruka mu duce twa 23 yafashe kandi nawe yagiye ifata none itandwanye bitandukanye no kubyara imeze mu minsi ishize abayobozi rero bakiriza Gatolika muri Kongo mu itangazo rero bakomeza basaba abanyagihugu gushyira hamwe bakaba umwe mu kwirinda no kurwanya abandi bantu bashyira hamwe bakabatera baturutse hanze y'igihugu barabasaba ubufatanye gushyira hamwe byo basaba bo ku ruhande rwabo birumvikana bakanasaba rwose inzego zose gushyira hamwe bagakemura ibibazo nk'abanyekongo imbere mu gihugu ntabwo ugiye gushaka ubufasha hanze y'igihugu ni ukuvuga ngo ibi ngibi bavuga n'ubundi birahura n'ubundi nibyo impuguke mu mpuzamahanga cyangwa se abanyapolitiki benshi mu bihugu bitandukanye bagiye bavuga ko ikibazo cya Kongo kiri muri Kongo nyirizina ubwayo ari nayo igomba kugikemura ihereye ibuye mu mizi yacyo muri Kongo n'ubundi urumva rero niba iri huriro riraza kuba ryumvwa
na Kisekedi wo na rimwe na rimwe ibyo bavuga atabyumva aya ibyo bavuga byo birumvikana birumvikana ariko nanone ko agahinge kubahirizwa bitandukanye na kariya ka Amerika kuko rerekana aka nkaka ko muri Rwanda ejo nakubwiye twasomaga inkuru hano yo Lawrence Kanyuka aravuganye na New Times aravuga ati rwose kuva kariya ka Rwanda kabaho nta kintu kirabaho gitandukanye nako ati kuko nuri wa mugi twafashe twawufashe mbere yuko agahenge ka Rwanda gatangira ubona ko inzego zose zakemeye yego urumva bya bari amahire rero nubundi rega umutekano hari abaturage batuje bikoreye ikorwa byabo kuko intambara nubundi natwe ntago twishimiye kuba tuvuga buri munsi intambara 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 irasenya ntiyubaka yego tukiri rero ku nkuru zifitanye isano na Republika ya Demokarasi ya Kongo urabona ko abanyekongo twavugaga nubundi abavamwe mu byabo kandi intambara wavuze ko nubundi isenya ntiyubake Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero zigiye guha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imfashanyo y'akayabo kama miliyoni y'amadolari aho ni miliyoni 414 yo kugoboka n'ubundi abaturage bari mu kaga bavanywe mu byabo bitewe n'intambara ziri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyo nkuru yemejwe n'uwitwa Jeffrey Prescott uyu nguyu niwe ushinzwe amashami niwe uhagarariye Amerika mu ishami ry'umuryango w'abibumbye. Ishami y'umuryango w'abibumbye ashinzwe ubuhinzi n'ibiribwa. Ni ukuvuga ngo ni muri PAM na FAO. Uyu rero ati Kongo tugiye kuyiha miliyoni 414 z'amadolari ariko ntabwo ahagije ibintu ukwereka n'andi mahanga n'ibindi bihugu ko byagakwiye gukora mu isanduku zabyo nabyo bigafasha Kongo kuko Kongo yahuye n'ibibazo kora Kongo baravuga ko nabona amafaranga bakeneye ataraboneka muzi ko abarenga miliyoni 25 kuva mu myaka 30 ishize muri Kongo bavuye mu byabo ariko noneho muri intambara ejo bundi yo imaze gukura abarenga miliyoni 2 n'igice mu byabo urumva nabantu benshi miliyoni 25 ni nkaho bavuga ko ari nk'abaturage b'u Rwanda inshuro ebyiri hafi barenze ngezeho gato Rwanda rwaba rubakubye ko rwagira muri 28 abaturage barutanye neza ariko urumva na abaturage benshi ubaze nk'inyi baturage y'igihugu cy'u Rwanda kuba hafi kabiri ubona yuko ari abaturage benshi bavamwe mu byabo yes Amerika rero ati aya mafaranga igice kinini cy'ingengo y'imari kizanyura mu muryango umwe mu muryango w'abibumbye yego itera inkunga zihutirwa cyane mu biribwa n'imirire amazi meza no kuyasukura ubuvuzi n'isuku n'ubwugamiro ikindi gice kizagurira ni ukuvuga ngo amafaranga menshi igice kinini kizajya mu biribwa muri Kongo kigiye mu gusukura no kubona amazi meza kigiye no mu buvuzi ariko andi mafaranga y'abazungu ukuntu akora isoko niba ari kawunga bazabaha cyangwa umuceri bazajya kugura muri Amerika buri miceri bayuzi cyangwa ubwato babizane nabyo babihereza abanyekongo gusa ariko kanga mujisho ni kanga munda yego cyambere ni uko bona abanyekongo bazaba bagize ibyo babona no kuvuga ngo muri make nuko iyo cyo iyi nkunga bahawe ni kizabafasha ni ukubona bya bindi byibanze umuntu akenera kugira ngo yitwe umuntu kugira ngo abeho urumva rero ahangaha inkunga yari ikenewe kuri bari abanyekongo muri rusange ariko nubundi bavuga ko idahagije nkuko warubivuze mu kanya bavuga ko ingengo y'imari iracyakenewe kugira ngo barusheho kwitabwaho yes iyi rero ni initiative ya Leta Zunze za Amerika ariko n'umuryango w'abibumbye UN nayo yari ifite gahunda yo gukusanya miliyari 2 n'igice z'amadolari yo gufasha abanyekongo ariko kugeza uno munsi imaze kubonamo kimwe cya gatatu cyayo gusa urumva nayo ntabwo araboneka muri niba ujye ukurikira neza by'umwe ariko no muri imiryango itegamiye kuri leta noneho yajyaga ibona impunga z'amahanga kuva ikirozi cya covid cyarangira cyangwa se cyacogora muri rusange ubona ko yahungabanye n'inkunga zaragabanutse harimo imiryango na hano mu Rwanda abantu barabibona hari ibindi byose hose bikorwa byahagaze zarahungabanye rwose ntabwo ariko ari ikibazo cya covid intambara ya Ukraine n'Urusiya ikibazo cy'intambara ya Ukraine n'Urusiya nacyo cyatumye amafaranga menshi ajya hariya ariko kuva nyine n'abanyekongo babibutse ubwo umuntu yavuga ko ari amahoro reka turebe ko aya mafaranga azagira icyo abafasha biriko bikaba bishobora gusobanura ko intambara ishobora kuba igenda ibona icyerekezo cyo kuba yasohoka ugiye uhuze bino bimenyetso by'ibihe imyaka itatu ishize intambara irimo Amerika ikaba yemeye gutanga n'amafaranga nta kindi yatanze sibigiye kuyatanga se ubushize twavugaga umwe mu miryango nayo itari ya leta imiryango mpuzamahanga yagiye gutanga ubufasha ariko ibona ubufasha igiye gutanga ni buke ihita ibuhagarikira avuga ngo kubera ibibazo by'intambara ngo biri gutuma itagera ku baturage ariko nawe biza kugaragara ko ubufasha yari ijyanye bwari agatonyanga mu nyanja bwari yanga rwose yego ubwo rero urumva ko ari ibintu byiza cyane rwose kuko nk'umwaka ushize abagera ku 2027 bararwaye no muri Kongo kwivuza ibibazo niki urumva ko baraza kuba bafashwa cyane ngo ni imiti mu nkambi Kongo nta mituelle de santé igira ni ibibazo bikomeye cyane cyo muri Kongo rero bigoye n'ubuyobozi bwaho niki munyarwanda bavuga ngo agahinda gashira
akandi kaza hano hari amabandi ewan hari amabandi yakoze agashya muri Kongo yasahuye amazu arenga 15 ego mu mugi wa Goma nundi ni murasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo amabandi yitwaje intwaro ataramenyekana kugeza ubu yasahuye inzu zirenga 15 nkuko wari ubivuze mu ntangiriro n'ubundi z'uko kwezi bikaba byarabaye no muri kino cy'umweru muri komine ya Karisimbi mu mugi wa Goma muri Kivu ya Majyaruguru nkuko rero societe civile mu mugi wa Goma ibitangaza ngo ibyo bitero byabaye mu gicuku kugeza saa 9 za mu gitondo urumva ni mu rukerera aho amakuru avuga ko ngo ahibasiwe uturere dutandukanye turimo Ndosho na Kasika ndetse na Mabanga ya Majyepfo Majengo ndetse na Bujovu akaba rero ari duce twibasiwe cyane turi mu nyangiro z'ikibuga hafi ikibuga cy'indege cya Goma ayo mabandi rero ngo yatwaye amamiliyoni y'amafaranga menshi ndetse n'amatelefone za televiziyo n'ibindi bikoresho by'agaciro akaba rero yarabisahuye ariko abatungwa gatoki kugeza mu gingo aya ngayo baravuga ko ari muri Wazarendo kwere ko ngo harashyizweho na uno kuvuga mu mategeko cy'amabwiriza avuga yuko nta muntu witwaje intwaro cyangwa wambaye impuzangano ya gisirikare ugomba kugaragara mu masaha y'umugoroba mu mugi wa Goma ariko ayo mabwiriza yashyizweho ntabwo yigeze yubahirizwa baratunga gatoki rero Wazarendo ukibaza ubundi Wazarendo baba bakoze training ko binjizwa mu gisirikare bakajya guhita bafasha FARDC ese babaha izo ndangagaciro za gisirikare bazitojwe abasirikare se bo barazifite ariko se wamugani ko umuntu yigira kuwasanze kandi baravuga ngo harya ngo umutoto wa nyoka ni nyoka ngwinyana ni ya mweru yes byo rero nibyo byo muri Kongo rwose abantu bibwe bibwa ngo amamiliyari menshi cyane amateleviziyo amatelefoni n'amabandi ariko ni bisanzwe mu mugi wa Goma ubugizi bwa nabi ubusabuzi ubujura ari nabyo ejo Barbara umwe wari umuvugizi wa Kabila kuri ngo bavuze ati ubutegetsi bwa Tshisekedi nta kindi kiburanga ni ibyo ngibyo no gukiza bwa ruswa ubujura gisirikare kijegaje gukibaza niba ku ngoma yabo cyari gikomeye bazo rero muri Kongo by'ubugizi bwa nabi umutekano muke nayo mpamvu usanga abantu bavuga ngo politiki yo muri Kongo ahanini yibanda ikinchasa abandi nta kintu biba bibabwiye kwibaza abantu bagakora iko iki kibari igitero kigambiriye iyo mazo 15 cyarimwe bakiyemo ibintu binibi iki kibari igitero umuntu avuga ko ari cy'umutwe w'abagizi bana bikona abantu babishyize hamwe bagakora uwo mugambi bagashyira hamwe ko ibi ngibi hari ibihugu bitabamo rwose biragoye kuko ingo 15 hagakwiye kubaho nta muntu utabara hagakwiye kubaho abantu batabaza hagakwiye kubaho hanze gozo umutekano amahanga kabisa wo kugaruza ibi bintu ariko se bamugane ko bavuga ko umuntu atanga icyo afite uragaruzwa nande perezida rirakorwa nande bigaruzwe nande n'ise nta se igihugu gifite inzego ariko biracyagoye bonako ziho zirahari yego ariko zirajegajega igihugu gifite inzego inzego z'umutekano zaho nyinshi zirahungetwa ziraho ziragwirirada wavugaga yuko araho bitaba none tugasaba ko akore iperereza aho ibi ntaho bitaba ubusabuzi naho utaba n'ubujura ariko ikibazo kiba igikurikira reaction icya igikorwa mu gukemura ibyo bibazo nayo ikoreye muri Kongo wa mugani wawe haba hariyo ibintu byinshi by'urudaca hari wakunda ibyo wa mugani watewe ariko nawe hano hari naho witera ariko ari ya usanga ari abasirikare ari abapolisi nabo bagira uruhare muri ubwo bwambuzi muri ubwo busavuzi iyo nabona ko byaba bitakigezweho gukurikije tekinoloji igezweho muri 2024 kuza muri ibyo telefoni umuntu ngo yibye televiziyo muri Kongo se irahari n'amafaranga bajya rimwe bajya guhemba igisirikare bakayeho umuntu wagiye kuyafata akaza yikoreye rimwe na rimwe akahita yatwara baracyahemba mu ntoki ubona yuko rero ubona ko kiriya gihugu kubera ibyo bibazo by'urudaca n'iterambere rimwe ubona ko ritarahagera n'iby'umwihariko n'ikoranabuhanga baze kuvuga ngo ugiye guhemba nk'abasirikare nka batayo ugiye kuzana amafaranga urayazanye mu gikapu uhisucishe nuragiye ubona ko biracyagoranye muri Uganda bati iki muri Uganda hari umuntu yabyita mu kizi ni hari icyo bita acya kintu umuryango wa politiki ni umuryango ni societe ukora mu buryo bwa politiki ariko si ishyaka ni ikintu kiba kiraho ngaho ikintu kiba kiraho igikoresho ikintu kiba kiraho ngaho gihuriyemo abantu benshi ariko gishobora kuba cyanditswe n'urwego rubifitiye ububasha rero hari ikintu Museveni hari ikintu umuhungu wa Museveni yitwa Muhoozi Kainerugaba yahimbye cyitwa Patriotic League of Uganda PLU
iki rero ni ikintu gihuriyemo abantu bafana ba Muhozi Kayine Rugaba kandi afite n'abafana benshi yari afite ikitwaga mu movement iki rero cyavuyeho gisimburwa n'iki ngiki iki rero kibamo abantu benshi bamwe baba muri shyaka riri ku butegetsi bya President Museveni NRM n'abandi babamo baraho ngaho n'abatagira ishyaka bari yuhari mu ariko ari mu rubyiruko baba bafite ibyo baharanira nabo kugeraho muri politique abenshi rero bagaragaramo ni urubyiruko cyane rushaka ko uyu Muhozi Kayine Rugaba azakora atangira gukora politiki ubungubu bikazagera mu 2026 amaze kugira icyo ageraho kinini nawe akiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu akaba yahangana na se aba rero bahuriye muri rihuriro benshi barasaba Perezida Museveni bati tubabarire ibintu byo kuvuga ngo umuhungu wawe waramuzamuye umugira umugaba mukuru w'ingabo CDF ntago bitunyura ati wowe ubwo mushyire mu kiruhuko umugira umudemobe abo umusivile yemerewe gukora politike nk'umusivile kuko amategeko ya Uganda ubu ngubu baramuzitira ntabwo yemerewe gukora politike kuko ari umusirikare kandi umusirikare ntafata uruhande ariko we nubwo ubona mu bikorwa bye n'ibyo atangaza ubona ku ruhande n'ubundi aba yararufashe aba rero mu itangazo babo bati turasaba Perezida Museveni gushyira General Muhozi Kayine Rugaba mu kiruhuko cy'izabukuru akava muri UPDF agakora politike yisanzuye akaganira n'abanyaruganda ku ngingo zitandukanye za politiki ibi byavuzwe n'uwitwa Pascal Namutamba uyu nguyu ni uyobora urubyiruko muri rya huriro twababwiye ubwo byaba ari kugira ngo avemo mu gisirikare noneho ashinge ishyaka oya n'ushobora no kudashinga ishyaka ugakora nk'uko nguko nyine ufite ukiyamamaza uvuye gutya uruhande no huriro amaza yigenga ariko afite uhuriro uburyo yajya guhangana n'ishyaka rya sesa karitsinda kari kubita inshuro keretse sayisa muterekaho mu bundi buryo rikitwa ko yatsinzwe noneho akajyaho ku buryo bundi ubona Museveni afite gahunda se yo kuburekura azamera nka wa musaza wo muri Zimbabwe. Ntago bihura n'ukagereranya umuntu muzima n'uwapfuye. Oya. Nawe uko byagenze ko yaje kurekura ku myaka 90. Yararekuye sura ko yambuwe. Yarambure nyine yarekuye kuko yarekuye na kuko nta mabura ari amabura kindi. Mugabe yayamburiwe mbarara rwose yamburwa n'abantu baruhanye bagize gute bamunangwagwa. Rero Museveni ku myaka 75 turajyana 80 ibi bintu amazi gihe abyirengagiza abyirengagiza by'ubusabe kuko ejo bundi asezerera Muhozi amukora ku mwanya arafite umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka kubera ibibazo bya diplomasi yaragiranye na Kenya bwari ubwa mbere Museveni igihe amaze ku butegetsi yandika asaba imbabazi Kenya abwira abanyakenya ati tubabarira ibintu byabaye habaye makosa ahita amusezerera ariko amusezerera amaze kumugira General Ifuru abantu bati wenda yabamuhaye urubuga rwo kujya muri politiki ariko mbere na mbere gato yuko amusezerera uyu Muhozi niwe wari wagize uruhare mu bya politiki byo kunga u Rwanda na Uganda ku bibazo bya politiki byari bihari yego abasesenguzi rero muri politiki bati ubwo ibi ngibi byo kuba yarafashe Muhozi akamushyira mu gisirikare akamugira general akayobora ingabo ati harimo no kumukuza mu buryo bw'amayeri ya politiki kugira ngo agire iyo materite politike agire amayeri nka ya se ariko nabandi nabo bati inyota Muhozi nawe afite ubutegetsi ishobora kuba itazageza igihe wenda Museveni ashakira kuzarikurira cyangwa kuzava ku butegetsi yabashaka aramutse afashe manda yo mu 2026 urumva byageza 2031 kandi Museveni cyo gyaza bari mu myaka 80 na iby'imyaka byo nuko kandi n'ubundi urumva ko byo nuko bigireye ikibazo kuko afite ingahe afite 92 kandi noneho nabonye ngo ashaka kwiyamamariza indi manda ari yamamaza Paul Biyari ari yamamaza na natsinda azagwa muri ofisi imbaraga azifite mubona kangahe se mu bikorwa by'abaturage cyangwa avuga imbwirwa ruhame aza no mu bikorwa by'umupira ajya yitabira rimwe na rimwe ajya agasinzira akamubwira rezilite uko zagenze kandi yari yicaye ku kibuga urumva ko rero muri Afurika birya biba byiza iyo urekuye hakiri kare ukanashimirwa n'ibyo wakoze aho kugira ngo ugere no mu myaka yo kurangiza n'ibyiza wakoze biragoye ariko birashoboka Museveni aragerageza kutegurira umuhungu w'ikibuga nawe akitegurira kuko urebye nk'amashyaka amurwanya batavuga rumwe wareba NUP ya Bobi Wine genda yica intege mu buryo bumwe abantu bamwe abazana mu mwiryane kubera amafaranga tugeze kubasobanura hano ibyabaye kuri Matias Punga wari miliyoni 500 n'abanya Uganda iyo bari mu muhanda bigaragambye bavuga ati nabunga bo komiseri na ba Matias Punga bo kwa Bobi Wine baba bavuga tugomba kugenda wajya uburyo yasenye FDC ya
Besigye ya Kifefe Besigye wanahanganya giye kirekira gakamufunga n'incuro kubera amafaranga yo mu matora aheruka ukabona ko hari ukuntu kibuga agenda gitegura ariko nababubi wayine nabo umutsi bagakomeza kubukaza bakomeza kubukaza ariko nanone usanga opposition nanone ifitemo abantu nanone bameze nk'intasi nanone zo kwa Museveni kuko niba barya ruswa ari nabo bagombye gufatanya baramutse bageze nka coalition bakishyira hamwe kuko badafitemo abo bantu bameze nk'intasi bashobora kuba bagira imbaraga kuruta kona none ukurikije umwuka uri muri Uganda wa politiki kano kanya nanone muhozi kayine rugaba kuza ngo giye kwiyamamaza no kuyobora Bobi Wine n'abagande erega buriya ubutegetsi bwa Uganda yibonye imyigaragambyi hawa ukabona ibyo bavuga ukabona iki hari uburyo abantu basa nabarambirwa ubutegetsi bibasa nabarambirwa ubutegetsi bwose utaje gukora imyigaragambyo nkiriya na president nawe akerekana igisa n'intege nke abantu baramubwiye ati turigaragambya agahita araza mu muhanda amatanke ibifaru abasirikare benshi iki nabi bigaragaje rwose ko ari ubwoba abafitiye abaturage none uramutse Wine nawe akavuga ati se uwo muhungu wawe ushaka kuza ku butegetsi ati Uganda imaze kuba ingarigari Museveni ku buryo yiraga umuhungu we kabaye karimo abandi bantu bashoboye politiki ubona yuko rero ibigenda bigaragara muri rusange mu turebye n'amajwi Museveni yari yagize 2021 ukareba n'amajwi n'ubundi umuntu yari yagize nka Robert Chahuranye ubona yuko rero n'ubundi politiki uko Museveni yari bimeze mu myaka yatambutse n'ubu ari amajwi yari yagize n'amajwi menshi cyane aya n'ubundi ariko ari amajwi niyo range ya Museveni kuko buri gihe ari CFF BSG za 30 yaragiraga 30-35 agahoraho ngaho undi nawe kandi buri ari amajwi abari menshi cyane 30 nyine n'amajwi menshi cyane kuko yashize mu baturage baba bagutoye ni miliyoni nyinshi 30 abari menshi cyane niyo mpamvu abantu bajya mu muhanda akabona ni benshi ubwo rero n'ukureba aya majwi asaba muhozi kuba yajya ku butegetsi kuba yasezererwa mu gisirikare barashyizwe mu kuyobora ingabo asimbuye n'abandi bantu bari bakomeye hariya mu general yasimbuye yahise ajyanwa kuyobora amakoperative muri ministeri y'ubucuruzi ubona ko nyine muhozi nawe hari uburyo ari kuzamurwa abubakirwa izina amaze no gutangaza ko ariwe nawe azaba ari hano mu muhango w'irahira rya perezida Kagame arimo wumve ko no mu bashyitsi mu Rwanda Rwanda ruzakira n'ubundi mu irahira ry'umukuru w'igihugu ku cyumweru niwe muntu wavuga mu bihugu by'akarere bamaze kubivuga hakiri kare rwose ko azaba hari na rutazaza no muri Kenya ko mitekereza ariko ntako ntago byari byabaho Sami yasuru hazaza ubu ruhara aho tubanye neza bwaba ruri izindi mpamvu zidasanzwe bataje yabwo rero musebe no umuzi kayinyarwanda aho bigoye ni mu burengerazuba n'amajyepfo burengerazuba ntago byakunda cyo wabiga yego ubwo rero muhozi kayinyarwanda reka tutegereze tuzaba tumwumva aje kureba anko ariko nibazazana na president Museveni nibazaza ari uhagarariye igihugu cyangwa nazazana na ministri w'ubanye n'amahanga kuko Uganda igira vice president yego igira ministri w'ubanye n'amahanga rero umukuru w'ingabo hari ukuntu nyine ibintu by'u Rwanda na Uganda sometimes birenga politique akazamo ubushuti bwa famiye akazamo iki kuko n'ubushize aza kunga Urwanda na Uganda cyero umujyanama mukuru wa president Museveni ariko hari abadepite babyibajijeho bati muhozi ajya guhagarira Uganda Rwanda yabihawe uburenganzira nande bihagaze gute yego hari amategeko aba yanditse na bitanditse biruta amategeko kugira n'ubundi muhozi azaje ku butegetsi muri Uganda igihe cyose byabera bibaye agomba kuba afite n'ubundi abantu mu karere bamushyigikiye arimo gutsura umubano rero n'ibihugu by'ubuturanyi kandi ujya kurishyira ku rugo mu Rwanda cyane akabanza akagira ayo maboko mu Rwanda urumva avuga niba avuga ko agiye hanze y'igihugu avuga ko agiye kwa anko cyase kwa nyirarume urumva yagombye kuba n'umujyanama nawe yizeye bwa mbere kandi avuga ku Rwanda rwo yavuze ko kurahira ku mukuru w'igihugu w'u Rwanda ari imwe mu gikorwa gikomeye kigiye kuba muri uyu mwaka ku isi urumva rero uwo muntu aho abagiye nawe urumva ko azayisanga ni muhozi kayine rugaba yego general muri Kenya ariko nawe warukomoje kuri ruta ariko nanone hari amakuru avugwa muri Kenya Kenya hari umuntu umwe y'America ushinzwe ibintu by'uburenganzira bwa muntu yari yasuye Kenya yari yasuye Kenya yitwa Uzira Zeya yego ubwo rero agiye gusoza urugendo rwe abwira abanyakenya ati twababajwe n'ibintu byabaye hano mu myigaragambyo ati ubutegetsi bwa Kenya bwa Ruto cyari ukuntu butitwaye neza abantu barapfuye abandi barakomeretswa abandi barakomereka yego
ndetse bamwe barabona ko polisi nyine yazanye n'umujinya ikoresheje ngo imbaraga z'umurengera mu gutatanya bigaragambya ihonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ati rero nka Amerika ibyo ngibyo rwose babidushishikaje, ati tubyitayeho cyane, ati turasaba Perezida Ruto gukomeza gushyiraho leta igendera ku mategeko, yubahiriza amategeko. Ariko iyo bigeze ku burenganzira bwa muntu usanga nanone Amerika ariyo umeze nk'ifite inkoni igendera aho uburenganzira bwa muntu bwubahirizwa naho butubahirizwa. Ariko ni wayo nayo hari igihe hajya habaye ibikorwa ukibaza nta wavuze uyu nta cyabaye. Warebye imyigaragambyo iri mu Bwongereza uburyo abantu bameze? Ugize narabibonye rwose, ubonye kubara gusenya amaduka. Ubonye umupolisi ari umuntu ukubita? Wapi? Polisi barayikubita bakayimenera amazu. Ariko n'iyo myigaragambyo nyine yo bifatwa nk'ari cyabaye. Nuko bivuga no kuba inkuru cyane ni iki? Oya twagiye tubabona birabura muri Amerika nabo bapfa bicwa mu buryo kandi bicwa na polisi. Yego. Ariko nyine iyo bigeze hano ku mugane wa Afrika basya batanzitse. Rega ibi ngibi byavuye mu ntambara y'ubutita. Yego. Oya hanyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Muri 48. Amerika n'Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete bicana umubano. Nariya mpuza yashyizeho Universal Declaration of Human Rights ngo mahame itangazo rigomba kubahirizwa yizirangiye ngo 30. Ingingo ya mbere yayo urayizi ko nivuga. Ingingo ya mbere yayo iravuga ngo abantu bose barangana nta muntu urutundi. Iyo niyo ngingo ya mbere, ubundi uzi iyo ngingo yabihagije. Barangana nta muntu urutundi. Nabo bavuga ngo abantu bose ngo barangana ngo imbere y'amategeko. Ibyo rero byo kuvuga ngo Amerika ni umupolisi w'isi byaje nyine icyo gihe byo witwa Margaret Churchill yavuze ngo ubu ngubu hashyizweho irido y'icyuma Iron Curtain hagati y'ibihugu biri ku ruhande rw'Uburusiya n'ibiri ku ruhande rwa Amerika. Ibiri ku ruhande rwa Amerika byiyise muri demokarasi. Yego. Ibindi byitwa kwa abakomunisti. Yego, ntabwo demokarasi. Kuva icyo gihe rero abari ku ruhande rw'Abarusiya b'abakomunisti bagiye barwana bashaka kuza kurwana nabo ngo bari muri demo. Oya, bashaka kuza kubasanga ahubwo ubutegetsi bwariho bumwe bw'ibihugu bukabahinda. Bukabahinda. Buriya abanyamerika ni iki? Capitalism yabo. Nta mbaraga kuko bigeze bakoresha mu kugira ngo basenye rura rukuta rwari hariya mu Budage, Iberere, muri za Czechoslovakia, ibintu byabaye abantu barabyibuka. Kuvuga ngo icyo gihe rero Amerika yashyizeho ikitwa ubwisanzure n'abantu bari kumwe y'Abanyaburayi, Abafaransa n'Abongereza. Ubwo rero ibihugu byemeye kujyana nabo. Ubwo byemeye amahame ya demokarasi. Yego. N'Abanyaburayi bahise bafatiraho kuri Amerika, Amerika yemera ko igomba gufata urumuri ikayobora. Ibindi bihugu rero byari hariya bigenda bisenyuka. Natwe icyo gihe turayoboka tutazi noneho nibyo tuyobotsemo ibyo. Urumva aho bavuze nk'ayo mahame mu mirongo iryo tangazo ibyo 48 urebye mu Rwanda uko byari bimeze icyo gihe. 48 se u Rwanda bikiri ku bw'abami cyo. Urumva noneho igihe rwinjiremo rukajya kwemera ubona ko nanone hari ibintu ubona bitari ibyacu. Kuva rero icyo gihe Amerika yise umupolisi w'isi ikagishyiraho ayo mahame ya demokarasi ikanayagenzura kirabona UN mu nyungu zayo nyine ndiyo yashyizeho yo mahanga y'inyungu rusange bwa muntu. Yego, ni inyungu z'abari babyemeye abandi bagenda bajyamo. Kugwiza umurongo kuba yarabaye umupolisi w'isi ni inshingano bayihaye, urubwo nayo ubona ko igenda icika intege. Ubundi se kuva Amerika ubutegetsi bwa Amerika Dr. Rusange yongeye bivugana ntabwo bwigeze bunatinda, ntabwo bwigeze butinda kuko bucitse intege vuba. Kuko wabara ko wenda bufashe intege kuva muri 90 intambara y'ubutita irangiye ubwo ni nko mu myaka 30 ishize kugeza ejo bundi ku ntambara ya ntuza, ku ntambara ya Ukraine. Intambara ya Ukraine niyo yavuga ko yagaragaje yambitse ubusa nk'uko gikunda kubivuga, yagaragaje intege nke za Amerika rwose kuko niba ishize ku karubanda. Ishize ku karubanda bigaragara ko Uburusiya bwari bukomeje kugenda bwiyubaka. Mu gihe Donald Trump ariko yatsinda n'abavuga ko iriya ntambara ngo azayirangiza mu masaha 24, ubwo rero niba koko yabikora biriya bihugu ni inzego zikora no kumvikana ibindi birenze ni inzego. Niba bizaterwa nanone n'amatora ya Congress kuna zagenda, kuko ushobora kujyana umushinga hariya bakawaka inteko ishinga amategeko uzaba ufite imyanya uzaba watsindiyeho ubwiganze ufite mu nteko. Kandi ukunda kubona ko bikunda kugorana perezida uri ku butegetsi muri Congress akaba afitemo benshi muri Senate afitemo bake. Yego. Ubwo rero kuvuga ngo yayirangiza mu masaha, we yari arivugiye ari kwiyamamaza ejo bundi ati nshaka kuzaba umunyagitugu inshuro imwe.
ati numuntu umwe ntago bizagorana ati kandi nzamuka gafata ibyemezo uko abyumva ya gafata ibyemezo ati gitugo hari gihe kiba ngombwa ngo rero byari bivuye kugira ngo se yirangije rero tukasanga arenze wa munyakorea ruguru munyakorea se yakoze iki nyine bavuga ko ari umuntu w'umugome niko bamutwerera ariko ntiturabona ibi bibye afata igihugu akagifunga umuntu afata igihugu akagifunga afashe igihugu agifungira mu kindi kigira gereza kandi ukabona none si igihugu ibihugu byatandukanye ari bibiri Korea y'Epfo na Korea ya Ruguru we ahitamo kujya gukora intwaro abandi bahitamo kujya mu iterambere se bose badakora intwaro hari abadakora intwaro aya hari abishyiramo intunza imbaraga wajya bishyizemo imbaraga nyinshi ikibazo cyari akibayo n'amakuru yaho arahishe tubona y'uruhande rumwe nyine ndiko gufunga igihugu ubwo rero katurebe niba Kenya na Ruto baza kugira ibyo basubiza kuri uyu muntu wo muri Amerika wabashinje ibyo kurenga uburenganzira bwa muntu mu myigaragambyo yaruka muri Kenya katwigire muri Espagne mu ntara ya Catalonia ntara ishaka kwigenga rwose ikiyomora hari hashize nk'imyaka kuko ibi ngibi byabiruka nka 2017 imyaka 7 yarishize ni myinshi bashaka kwiyomora ariko na n'ubu ngubu bakomeje kubitsina ngufi kandi ari umugabo rero witwa Pitimont uyu mugabo niwe wari ukuriye amasendika amashyirahamwe n'ibikorwa byinshi ashishikariza abantu kubajya mu muhanda bagasaba leta y'ubwami bwa Espagne gushyiraho referendumu abaturage ba Catalonia bagatora basaba kwigenga yego ibintu rero barabizi ko abaturage ba Catalonia bavuga bati twebwe nitwe dutunze igihugu cya Espagne ubukungu bwinshi burahangaha atari ko ntabwo iki gihugu kitwuba ati rero bareke twigenge tube igihugu kigenga none urumva ati muvuge muvuyaho abantu arabafunga abantu arabakubita imurabizi na ba Pep Guardiola byabageze bo babastari n'abandi ba Gerard Pique abastari bose bakomoka ari muri iyi ntara ya Catalonia umugabo rero basohoye impapuro zo kubita muri yombi ahita ahungira mu Bubiligi muri iyo myaka za 2017 yego bagiye kubona rero babona aratunguranye ubwo inteko ya hano Catalonia yari giye kurahira nawe aragaragara avuga n'ijambo barumirwa abwira abaturage baraho batirega wa mushinga ntiwarangiye ati umwami agomba kumenya ko ibintu byo gutora referendum tukamenya niba Catalonia yigenga cyangwa itigenga ari amahitamo y'abanya Catalonia kandi bakamenya ko ababiharanira atari icyaha kandi nanone impamvu Espagne yanga kwemera ko iyo referendum ibaho nuko ifite impungenge ko ishobora kuba yatsindwa muri iyo referendum ugasanga abaturage cyakwemera gucikamo kabiri bemeye yuko Catalonia yigenga kandi n'igihugu cyakwemera gucikamo kandi noneho na Catalonia nk'uko bivuze niyitunze itunze Espagne ifite uruhare runini mu bukungu bwa Espagne noneho byagera no mu mupira w'amaguru areba bagakavuga ati ikipe ya FC Barcelona nayo ibarizwa n'amahariya kandi ifite ijambo ifite n'abarejandere benshi ntabwo ya Real Madrid Barcelona urumva ifite ijambo ariko nayo muri Espagne Real Madrid niyo ubwami nanone iriya nayo iramutse yibaye igihugu kindi cya Catalonia urumva ko nanone neza barayiba ngo nuko atari ubwami oya ntago ariko nayo ntago bayiba wavuga ngo barayiba cyane kuko nayo nagaragayeho ruswa mu minsi yatambutse kwa yishyuraga abasifuzi nyine nayo hari ibikorwa Barcelona ni kimwe bikorwa bikomeye biri hariya ariko ntago bavuga ngo nayo ni ikintu gishingirwaho gusa nayo bijyanye n'ubukerarugendo irabikora cyane mu mujyi wa Catalonia ufasha kwinjiriza Catalonia ubwo rero polisi n'umwami bati wa muntu yagarutse aciyehe ko tutamubonye gute yinjiye ati mumufate bagiye kumufata bari bazi ngo yinjiye mu nzu y'inteko ishinga amategeko bagiye binjiyemo umugabo rero bamubuze bati uyu mugabo agiye mu baturage bahise bashyiraho rero kitwa kafiyu ibihe bidasanzwe bariyeri ni nyinshi mu mujyi wa Barcelona bari gusaka urugo kurumba uyu muntu bari kumuhiga bamuhigisha uruhindu uhigisha uruhindu umuntu w'umugabo bago bakurikira nyine bitege buri abantu baba basaba ku gihugu kigenga hari ibyo nyine baba bagenda nakurenga no gushaka ubutegetsi u Sudani yepfo ko basabye ko bigenga ntibigenze ariko noneho nanone bikagaragara yuko nanone ubutegetsi babarwanira ababona ubutegetsi bwa hirya Madrid atabugeraho ati reka nyuri wacu reka tugicemo kabiri noneho ikindi wanavuga hano wakwibaza abafite n'abandi nanone bakorana kuko ntabwo umuntu nk'uyu nguyu uzwi uri gukoreshereshe n'igihugu we warasohotse igihugu maze imyaka atagaragara akaza akajya mu muhari akavuga mu ruhame n'iki polisi hari inzego z'umutekano ubutasi bw'igihugu urumva ko nanone harimo ikindi kintu kitagenda neza mu gihugu bakunose mu gihugu ntihaba mu butegetsi bwose abenshi babugambanira baba baburimo yego aba nawe afite abandi bakora none se wakwihisha igihugu ntabwo wakwihisha igihugu hano rero tuva ngo twigire muri Amerika Biden ati iki Biden avuga ko ngo atizeye ko hazabaho guhererekanya ubutegetsi mu mahoro mu gihe Trump yatsindwa amatora
ubwa mbere ikiganiro cya mbere Perezida Joe Biden agiranye n'abanyamakuru kuva yakwemera ko kandidatire kandidat ataziyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu matora ari mu kwezi kwa 11 uyu mwaka. Icyo gihe yabwiye Kamala Harris ati rwose ndabona njyewe bitameze neza nyuma yo kuganira na Trump, ikiganiro cy'uro bagiranye na Trump mpaka uzi ko aricyo cyazamuye amarangamutima y'Abanyamerika ndetse n'isi muri rusange, bagaragaza yuko imisubirize ye n'intege nke bavuga ko ageze no mu zabukuru bitagaragaza icyizere mu gihe yagaruka mu biganiro bitaha ko bishobora kuzaba bibikurusha. Ahita avuga ati rero ka njyewe ntanga imihoho. Rero yabwiye abanyamakuru ati mfite impungenge ko mu gihe Trump n'ubundi yatsindwa yazakora nk'ibyo yakoze muri 2020 ajya kwataka Capitole. Yego. Yavuze ko rwose ngo afite icyizere afite ngo rwose ati Trump natsindwa nta cyizere na busa mfite na busa. Nta nakamwemwe. Urumva rero ibi ngiye bari kubivuga n'ubundi mu gihe n'ubundi ibikorwa byo kwiyamamaza n'ubundi kuba kandida bahanganye n'ubundi babiri Kamala Harris ku ruhande n'ubundi rwa Biden ndetse na Donald Trump bikorwa birakomeje, ariko nanone kibaza amagambo avuze iki. Perezida Biden ati ibintu Trump avuze abakomeje ababivuze koko abihagazeho, ati nubwo twebwe tutabiha agaciro. Ati ibi bintu byose bijyanye n'ibyo avuga ko natsindwa hazameneka amaraso, ibi bintu abantu bagomba kubyitaho. Yego. Trump avuga ko hazabaho imeneka ry'amaraso mu gihugu natsindwa amatora. Ibi yabivuze muri werurwe uyu mwaka. Ubwo yari arimo kuvuga ku nganda zikora imodoka yabayengwe imbaritse rero y'inkubiri yo kumunenga no kumunyega ku batavuga rumwe n'ubu n'ishyaka rye. Urumva rero bari babonye urwaho, ariko nanone abo mu ishyaka rya Donald Trump bakavuga yuko nanone ari agace kamwe gusa bakuye muri iryo jambo yavuze kugira ngo babone uko nanone bagenda bamutaramiraho. Ariko bayabivuze gusa haherutse no gusohoka itangazo bamwe mu bademokrati bavuga ko inzego zagakwiye gukanguka ko demokarasi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yugarijwe mu gihe Donald Trump yakongera gutorwa kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko demokarasi yabo yahungabana. Gusa inzobere mu bya politiki, abarimu muri kaminuza, abashakashatsi bati ibingibi Trump atekereza n'abafite impungenge ati babe babiretse kuko ngo inzego za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirubakitse cyane, zirakomeye ku buryo umuntu umwe ataza ngo azisenye. Hari umugabo umwe ni California ese uko nanabwiye ejo bundi nanabwiye nibeshye ko uzaba vice president ari governor wa Pennsylvania oya nuwa Minnesota, ahubwo wa Pennsylvania niwe mushuti wa Trump. Mu matora aheruka Trump yamusabye kumwibira amajwi, uyu mugabo arambwira ati ntibikunda hano ni demokarasi, nibaraba ni bagutoye ubwo nabwo bagire batanu ntabwo bikunda. Rero bamutanzeho urugero bati inzego za Amerika zirubatse, ati sibyo no kuba zubatse Abanyamerika ubwabo batitaye ku ruhande bariho baza akamaro ka demokarasi y'iki gihugu. Hayobora sisiteme ntabwo hayobora umuntu. Ati ariko n'abaturage ba Amerika ubwabo bamaze gusobanukirwa n'icyitwa demokarasi, kuba bafata inshingano igihe bibaye ngombwa. Ati rero kuba Trump yatorwa agasenya inzego za demokarasi y'iki gihugu ati biragoye cyane. Yego. Ngubwo rero nibikomeza kugenda bivugwa mu gihe amatora n'ubundi agenda yegereza kuko azaba mu mpera z'uyu mwaka 2024 mu kwezi kwa 11 tariki 5. Urumva yuko rero na mezi angahe asigaye si menshi, na 3. Na 3. Yego. Aha, ubwo rero abantu giye kubabwira ibiri mu Burusiya. Mu Burusiya rero naho mu Burusiya ntabwo ibintu bimeze neza. Wari umuvuga ngo yijajaye Ukraine, yijajaye. Yijajaye irakubitira senyira rimbura. Urumva hakaba hatangijwe rero amategeko y'ibihe bidasanzwe, ariko ibihe bidasanzwe muri kuno kwezi muri na mezi ko hirya no hino ku isi bigiye bijyaho kubera ibikorwa by'intambara n'imyigaragambyo. Nose muri Magarateshi wabigeze gushyiraho ibihe bidasanzwe naho birangira. Abaturage bahise babyangana. Ariko impamvu cyari cyatumye bijyaho ni uko wari wabitenyera bayazana yari yagiye. Muri Espanye bavugaga ibihe bidasanzwe kubera niko rero ugace kamwe na hano naho ni mu ntara imwe, na hano naho ni mu ntara imwe na none Kursk mu Burusiya. Yego. Abanya Ukraine barahateye rwose bararimbura bica abantu 31, bisha abantu batanu ahubwo abandi 31 barakomereka. Noneho rero umuyobozi w'iyi ntara aravuga ati ntabwo ibintu twabirebera gutya, gusa dushobora kubirebera kongera kuba ikindi gitero cy'umwanzi. Uyu muyobozi yaravuze ngo abaturage bagomba kumenya ko ingabo za Ukraine zinjiyemo hano zishobora kuba zitarataha. Ego. Ati rero niyo mpamvu tugomba kwitegura ikindi gitero, tukaba tumeze neza tugashyiraho ibihe bidasanzwe kugira ngo tumenye neza niba uwo mwanzi yatuvuyemo. Abantu bati rero Burusiya bwateye imyaka ingahe irashize, ubu bugabyeho igitero kimwe butangiye kwiriza bite?
Aha, wanibyo mu kirya abandi cyajya kukirya kikisharirisa. Bajya kukirya kikisharirisa. Rona ko rero ngo byabaye kwa kabiri aho abasirikare ngo bagera ku gihumbi ngo herekejwe n'imodoka by'intambara rero ngo batangiye kugenda bagenzura kugira ngo barebe muri ziriya ntara zitandukanye zirimo n'intara ya Sudoha kugira ngo bakomeze kureba yuko ibikorwa bigenda neza mu gihe abaturage n'ubundi ubwo bari bwinshi. Urumva niba umuntu akwinjirana akagaba igitero akica abantu bangana kuriya nje mu gihugu cyawe agasenya ibikorwa remezo kandi ari umuntu wafataga ko waciriritse ari umuntu uciriritse abakweretse kwa ahari aherutse no gutangaza ko yafashije abatuarege kwica abantu bawe muri Mali bigatuma ko agufatira impande zose imbere n'inyuma. Urumva araza noneho aragusanga naho wagiye mu bihugu by'amahanga no kundi mugabane ubona yuko rero iyi ntambara kugorana no kurambirana rwose ntambara y'u Burusiya na Ukraine irarambiranye imyaka ingahe intambara nta muti wayo biganiro ntabyo ubwo rero no kureba niba koko ibyo Trump avuga ko yazayirangiza ariho igisubizo nyamukuru cyazafa gusa Putin aravuga ati tugomba kwihimura tugakora ibintu bidasanzwe Ukraine tukayereka ko turi ku rwego rumwe nayo yangira ngo twasoreza hanga reka dushimire rero abo twabanye muri rusange dushimire n'abadufashije ku buryo bw'amajwi n'amashusho sesengura makuru nakagaruka ku munsi w'ejo ejo kwa gatano ukomeza mugira ibihe byiza. Skyline Consultancy and Engineering Limited ni kampani y'ubwubatsi izobereye mu gukora ibishushanyo by'inzu by'ubwoko butandukanye. Turi abahanga mu byo dukora, sugupapira. Tugufasha gukora inyigo y'umushinga w'ubwubatsi, tukanagufasha kubaka. Ukeneye inzu cyangwa ibibanza bigurishwa, ntuziyaze kuduhamagara. Niba ufite inzu yatewe na imidite cyangwa inyubako igeretse, wameneye dare hejuru ariko ikabiva, hehe no kubyihererana. Tugane tugufashe. Turwanya imidite mu nyubako yawe, tukanakora waterproofing hejuru kuri dare cyangwa muri piscine. Sibyo gusa dukorana interior design mu nyubako yawe tukayiryoshya ku buryo bukunyuze. Niba kandi ukeneye gukata ibibanza mu butaka bwawe cyangwa gukoresha fiche cadastrale tugane tubigufashemo. Wizu yaza dusango dukorera mu mujyi wa Kigali ahahoze Cole Berge muri Norsken ku muhanda KN rimwe. Wanaduhamagara kandi kuri 0788 44 72 22. Skyline Consultants Engineering Limited, kubaka ibiramba niyo ntego yacu.